Muraho neza mbanje kuba nabasuhuza mwebwe mudukurikiye muri mu bice bigiye bitandukanye. Rero nkwibutsa niba ukiri mushyashya akaba aribwo ukigera kuri iyi YouTube channel, ni byiza cyane kuba wakanda ku ibuto ya subscribe kuko biba ari byiza cyane. Nawe wayikanze uri uw'ingirakamaro cyane. Ubu ndaje noneho mbabwire ku bijyanye na filime. Hanyuma mumaze igihe mutumva amafilime ndetse agiye atandukanye ndetse twagiye dukoraho, ariko naricaye ndiga bitewe ko iyi filime ndi kubona ukuntu iri kugenda yakitingwamo, avuga ati reka nyikoreho. Iyi filime ishobora gusohoka muri uyu mwaka wa 2027. Iyi filime yitezwe n'abantu benshi cyane kurusha ko gatatu yabaryoheye kandi ikanabasigamo n'urujijo bamwe batigeze bamenya n'ibyo ari byo, ariko kane yo iraje kugira ngo yongere isubire ku murongo kandi abantu bose muyikunde. Ndabizi abaturarwanda ndetse n'ibindi bihugu bigiye bitandukanye iyi filime birayitegereje cyane. Niba wararebye filime ya Krish ukareba rimwe, kabiri, gatatu ndetse kane nayo ikaba iri mu nzira. Kane rero nayikozeho ubushakashatsi ndayicukumbura nyikoraho documentaire, ndavuga ati reka nzayihe abanyarwanda kubera ko abenshi cyane bari batangiye kuyimbaza ati ngo Krish kane ngo ubundi bimeze bite kidasohoka. Rero abantu muyitegereje rero murayibona. Rero iyi Krish kane ngiye kubabwira incamake zayo n'amafaranga iri gukoreshwa kugira ngo ibashe kuba yakatingwa, bitewe n'uko iyi filime yabaruhije cyane byabaye ngombwa ko abantu bazayakitinga bazabanza kwitoza. Byatumye babajyana mu ishyamba kuko Krish we atarazi kuba yakora ibintu bijyanye no kuguruka cyane, kubera ko yuko nyine n'akantu k'ubusaza kari kugenda kazamo, byabaye ngombwa ko bazashaka amamashini yo kuzajya amuterwa kugira ngo byerekane ko yagurukaga ndetse ari no kubyitoza. Bivuga ko iyi filime nigera ku isoko ishobora kuzinjiza biliyoni zigeze muri 23 buri cyumweru. Rero iyi filime rero ngiye kukubwira imva n'imvano yabyo n'uburyo ubona Krish aryamye gutya n'uburyo azamburwa imbaraga na Jado bitewe nuko azaba ari kuzikoresha nabi. Ubundi bivuga ko yuko mu gice cya kane Krish aribwo ibi byose bizatangira, bigatuma Krish atangira kuba yaba Sekibi. Ibi ngibi rero bizatuma rero abantu bamwizeraga bose bamufata nk'intwari batangira kumufata nk'ikibi. Krish aba aryamye mu nzu hakaza Sekibi akamwinjiramo. Sekibi rero yamugezemo ahita atangira kumukontora kubera ko Jado aba yaramuhaye imbaraga akabasha kuba yamukoresha ibyo ashaka byose. Jado rero biza kuza kuba ngombwa kuko bongera bakamuhamagara akamanuka ku isi kugira ngo abashe kuba yakambura Krish imbaraga. Reka tuzabwire mu gice cya gatatu.